Urumva kongure b'abapfubuzi wazaga gushakira isoko, inzara yarabishe, babuze ubashakira isoko, mbese wari warabuze, abantu benshi barashonje, nkaba ari abapfubuzi biboneraga ibiraka na za boro wacuruzaga, abagore nuza yarabamaze, ntibakibona plastique. Ahantu usanze umucyukwe ni Mageragere we. Umva, Imageragere hari uvugiriza. Ariko abagore bararyamana. Uzi ko umugore akunda umugabo, akajya amwita umugabo we kandi bataranakoranaho? Yego. Yamuhengamiye. Nase kongure, iyo ugenda witwaje cya gipulasitike, abantu ntibari kujya bagusabaho ngo niza niza. Nakoze reri, iyo nyifata nkayicomekamo imbere, noneho bansaka bakayibura. Ntibayibone. Kujya nyikodesha, ubu nari kuva amajyagenda ndi umumiliyoneri sha. Siko ari byo. Umva, ni ukuvuga ngo kugira ngo wipfe kuyinjiza Amageragere, kubera ko basaka, byasaba kuyicomekamo, ubundi ukayambariraho kora, ikaba irimo imbere nyine. Waba ugenda ute? Oya, wabikora. Waba ugenda ute kongure? Bamukeka. Uzi ko abagore bari hariya bapfuye bashize, abona umugabo gusa agahita amwita umugabo. Ayiwe, ubu nk'abamaramo imyaka 10 burundu babaye amasugi. Bahita bagufungira mu bahungu. Ngaho ndebera nk'uyu muntu uvuze ngo humura uzasubirayo, wasubira ari wowe wenyine se? Mubwire ngo nta kibazo, njye ntabwo mvuyeho ntambitse chérie, nyina wa Giga yahavuye atambitse. Twivugire bya plastique, twivugire bya plastique. Ubundi njyewe nzabaha show kuri live yanjye, kiriho nakomeje. Kongure. Ahubwo wakayikoze tukayikora. None ntabwo uhura n'umugabo ngo mwihengekane? Umva nyine, mbakubita inkuru. Fata ku Mavuta ni umwemusi muri mu nzu mberabyombi yo muri Mageragere. Ku wa gatanu abagore bajya mu mberabyombi, bakajya kwinyensebura. Kwinyenseba, gukora ibipipi? Kwinyensebura ni ukujya guhura n'abagabo, ukamubona gusa ugashyukwa. Ndahiro. Ayiwe, atagucomeka. Tica. Ewe, ntabwo nanzi ko n'agaciro ibintu abizi. Noneho Nakugukozaho. Nyine abagabo Tapinge. baba Mwandike good life chérie, ya instruction iracyariho cyangwa tumanure nyine? Eh? Urabona ukuntu bagiye gusenga, ukuntu bigenda? Cyane cyane mu badive, abadive bagira igihande cyabo, oya, niyo basenga gutyo ra nyine, abagabo baba bari hakurya n'abagore bari Abasilamu. Abasilamu ntabwo baba bagaragara. Aba bagabo rero muba mubona, hanyuma murakundana, mugahengamana, mukajya mwandikirana indege. Indege gute? Indege nyine ni ukwandika nyine ya marete ya kera n'abantu bandikiranaga kera, umuntu nyine. Umva na dibumyutinga chérie, niyumvire ukuntu bakozanyaho, bahenganamanaho. Akavuga ati "Udatema, wandwaje umutima", nyine akaguhengama nyine, ariko akaguhengama akubwira gutyo. Akubwira ati nyine no kwandikirana by'inkundo, ntiyagukorezaho. Akakubwira ukuntu uteye neza nyine, uburanga, bya bindi bandikiranaga kera. Hanyuma rero ubwo ngubwo nimba ukatiye nk'imyaka 10, 20, ukabaho uwo muntu umwita umugabo. Ataragukozamo. Muri make mukunguranira mu rupapuro. Ngo ko ndi umwana nshaka kumva iki, bahora bavuga ngo nzajya Mageragere, sinzagende naratoye udusomo. Urumva, umva rata kongure, ubwo se mana we. None se ndashaka kukubaza inkuru imwe. Godfather washyigikiraga Gigi na Jessica, yarakomeje arabashyigikira amaze kubona Gigi afungishije mwene wabo? Sha, ntabwo ngiye mperuka kwa ko nta Godfather ko abantu ntakibabona babikubwira. Kwa Godfathers. Nta n'ukibabona, Godfather. Ntabwo bakijyayo rwo, cyakora wenda ugerageza kujyaho ni Jessica, ariko Gigi ntabwo nkimubona kwa Godfather. Mwandike good life, good life. Gigi ntabwo ajya Ariko ubu nawe nako ntuza Godfather ntabwo ajya ashyigikira ubukozi bw'ibibi. Ntabwo burya abishyigikira, kandi nimba Ntabyo anabishyigikira, yakoze. ntabwo yabikishimira kumva ko abavandimwe bari kuryana. Umva nkubwire. None se wowe wavuyeyo nawe wahengamiye? Reka navuye uyu munsi. Nyine uyu munsi wavuyeyo nawe wahengamiye? Njye nahengamaga burigadiye, chérie. Eh? Burigadiye. Burigadiye ni iki? Burigadiye nyine aba ari abakomeye abakurikira gitifu buriya. Nyine urumva muri gereza bagiramo ba gitifu Ariko uwo ba nguwo burigadiye. Uwo nguwo aba afite ubushobozi bwo kugushyira ku ruhande akinyensebura. Oya, ntabwo bishoboka, mwinyenseburira mu rupapuro. Ayiwe! Abantu mwageze imageragere nimwandike comment, ariko muhereze ibisobanuro bihagije. Kimugatema, abantu mwinyenseburiye mageragere mukandikana n'indege, mumuhe ibisobanuro. None se kankubwire, nk'ubwo mugeze muri iyo salle, ntimushobora kubeshya ngo wenda ngo mugiye nko kuri toilette, mugahita mubikora? Ki, reka mbigusobanurire neza ubyumve neza. Niyo ugize nyine, hari abantu baba bambaye ingofero hariya z'ubuyobozi mo imbere mu ntuza muri mageragere, kuko muri mageragere ntabwo habamo abacungagereza. Imfungwa ubwazo nizo zirindira umutekano. Uri kunyumva? Mm. Hanyuma noneho rero, iyo wambaye iyo ngofero uba ukomeye mo imbere, uba uri umuyobozi nyine ukomeye, kuko imfungwa iyo igusuzuguye bayiha ibihano bikomeye ku buryo itazongera. Noneho rero, kubera mu mberabyombi iyo tugiye guhura n'abo bagabo, iyo wambaye iyo ngofero ubasha guhengamana na wa mugabo nawe wambaye ingofero nka burigadiye. Rero ubwo ngubwo, nk'ubu ngubu iyo ntindayo bari guhita bangira nanjye umuyobozi, wenda bakangira nka disciplinaire kugira ngo njye mbasha guhagararana na burigadiye. Ubwo uwo burigadiye yahengamana na burigadiye, ariko bo bashobora guhura bakinyensebura? Oya, ntabwo bakinyensebura, kereka guhagararana. Kandi urumva uba ugize amahirwe, uzi kwegerana n'umugabo wenda ukatiye nk'imyaka 20, kwegerana gusa uba wumva bimeze neza mwintuza mu ikariso. Ubwo waratwaye nka kiriya giparasitike ukakivuburiza uri kumwe n'umugabo, apfa uhita winyensebura bya nyabyo? Oya, kiriya giparasitike se cyapfa kwinjiramo? Uzi ukuntu basaka? Ariko wagiseseka rero wakumenye. Ntabwo byapfa gukunda. None se uyobewe ko gifite None se amaguru? Barakubwira ngo mbura ngo turebe no mo imbere nyine wa Bagukora ahantu hose nyine. Wagiseseka. Bakagufata. Hmm? Barakwambura. Buriya baragusaka cyane. Ubu bakakwambura, ariko ntabwo uba wambaye ubusa? Ubu uba wambaye imyenda, ariko bagukorakora ahantu hose. Apu, none se ugicometsemo bakubaza ukaba bati: "Njye naciye imyeyo minini, iyi ni imyeyo minini muri gukora"? Ahubwo bamufungira mu bagabo bakagira ngo ni ikinyabibi. Ahubwo bumvishije ko bagushyira mu bagabo, kandi ugeze mu bagabo bakurongora bakaguca umutsi. Ufite amabere. Nta gipfurikayo, habayo abatinganyi se? Urumva babura n'abarezi. Nyine abalesbienne nibo batinganye. Okay, biratandukanye: abatinganyi ni abagabo, abalesbienne ni abagore. Ubu mwajyaga muryama mukumva abalesbienne bari gutatsanya? Hoya, iyo mubikoze barabahana cyane. Tica, cagiye iyi telefone uzuyinyegereze. Erega uba ufunzwe, ntabwo uba ugomba kugira uburenganzira bwawe n'ubwo gukora sex, ngira ngo ntabwo uba ubwemerewe. None se ugize ngo nta burenganzira na buke buba ufite, kubera ko n'ubundi hariya se ku bitanda byaho ko mushyiraho rido, uwo hirya yakuraho rido akabibona. Ubwo kwinyensebura nabyo ni ikibazo, no kujya muri toilette? Kwinyensebura nakubwiye ngo ni ukujya mu mberabyombi ukareba abagabo. Uko niko kwinyensebura. Hama Kwinyensebura. Umulesbienne kugira ngo aguhe ni ukwihisha nyine. Ni ukwihisha. Babikorera. Iyo bimenyekanye barabahana cyane. Yawe. Ariko bajye bashyiraho, bazahindure umubiri koko. Bajye bakora cya cyumba cya vis-à-vis, umugabo wawe aza gusure, mujye muri icyo cyumba gutyo. Gusa ufunzwe nta mugabo. Uyu mugabo wawe kandi aba hanze akaza None se kugusura. Umuntu arabaje ngo utwo dupapuro two iyo badufashe bigenda bite? Iyo bafashe indege bakogesha ya masafuriya batekeramo ibigori yitwa muvera. Ukayoza kuko wasambane ku rupapuro. Kubera ko wasambanye ku rupapuro. Itara nyine ni gereza tu. Mageragere rero, iyo umuntu afite amafaranga ntabwo abaho nabi. Kubera ko Nyirangarama nyine umuntu arahaha kwa Nyirangarama. Ibaye Nyirangarama iri muri gereza. Nk'ubu mpavuye ndi amafaranga atagira ingano. Birumvikana, niyo Niyo mpamvu urimo mpamvu urasa ubyibushye. neza, chérie. Haba inkoko, haba boyiro y'inkoko mu gitondo, boyiro y'ifi, boyiro, by the way, umuntu Ubwo wari se inshuti si yanjye biba ni bihenda? Damange. Umuntu wari Uramuzi? inshuti. Inde? Inde? Damange. Diamond yakoze iki? Ntabwo mumuzi? Oya. Yarwanyaga ubutegetsi. Ni umusitari imageragere. Idamange ari muri opposition. Ntago Ariko arwanya ntabwo akiburwanya. Yarwanyaga Yarahindutse. ubutegetsi. Ntabwo akiburwanya pe, ntabwo akiburwanya. Niwo musitari mageragere no baramuzi. Ni umugore. Hari umuntu bita Mayindi urimo uramubwira ngo urimo urababwira ngo ese ubu baguhaye story z'ukuntu Gatema yatutse Teta Nice. Yaratoteta Nice. Mumbabarire, ibyo bintu n'umuvandimwe. Ntimubigarure. Nungutse Urarinzi ko umuvandimwe rata witwa Teta Arahutse, ameze Nice. neza, ni umusitari imageragere, ntabwo akirwanya ubutegetsi, arifuza n'imbabazi za perezida kabisa akitahira. Sha, azasabe n'Abanyarwanda muri Ese rusange kugira ngo imbabazi. imbabazi za perezida uzibone urandika? Iyo urandika, ariko urabanza ukanagororoka. Ntabwo kandi mageragere ntabwo bakiyita gereza, bahita igororero. Nari mfunganye na nuza na Ingabire Victoire. We aracyari ikigarasha. Ari muri high risk. Nta nubwo azigera abirekuriya, mba mbona yariyemeje. Ariko uzi umuntu uhabwa imbabazi na perezida w'igihugu kongera ugasubira? We ari byabanje mu bantu basanzwe. Ese Ingabire Victoire yabaga mu Rwanda? Hoya. Nyine urumva mbere bataramufunga ntabwo yabaga mu Rwanda mbere. Umuryango we uri mu Buholandi. Bamufunze bamufungura aguma mu Rwanda. Oya chérie, abana be baba mu Buholande, kongere muri Netherland ya. Umuntu arabajije ngo naho mama Miki ntabwo wigeze umubona? Mama nde? Ngo mama Miki da. Mama Miki ni nde? Mama Miki nawe aba mageragere. Ariko nawe wabonye? Naramubonye, arahari, n'icyuki twari tunaturanye, ni icyuki, ntiwamenya ko ari papa we, ni icyuki, arasa neza, ameze nk'umukobwa we. Miki wa wundi wakoze ubukwe na Aga? Mama we ni icyuki kabisa, ntiwabimenya ko abyaye umukobwa ungana kuriya. Muri ngo ayandi makuru nyine Miki yakoze ubukwe, wayamenye? Iyi Miki nyine ndabizi, twabonanaga yaje gusura nyina, nanjye ndi kuri visite n'agapromota. Agapromota twarababariranye, nari nzi ko azakinisha Miki, niyo mpamvu namutukaga bya bitutsi. Ehe, bakoze ubukwe bwiza, bari bambaye nk'aba Nigeria he. Ubukwe Kanzi bwabo bwari kuranguza. bwiza kabisa. Kanzi kuranguza, Miki yari yambaye agati inuza umukenyero w'icyatsi, aga yambaye neza, yambariwe abahungu harimo abo nakunda, akamvuga abakobwa kuri mega eso ni ikimenya kirajanjaguritse igitelefone, urumva? Mike yambaye n'udukobwa twiza twa gicanda. Umusore wari wambariye aganike John niwe mwiza. Urumva ubukwe bwagenze Ubwo neza, Ken John niwe wabonye barabyinnye, wenyine abantu ki? Barariye, niyo ti yari ihari. Iyindi ti yari iri ku mihanda ni iy'abapasiteri, abapasiterine. Nta na ti zanabaye nyinshi. Abapasiteri byagenze bite? Baratose. None se kuki Abapasiteri utavuze yuko Yampano videwo ye yagiye hanze bagafunga Ego. abandi? Na Yampano Iyo si ti yari wabimenye ko irenze yabayeho. Si wabimenye None se se ko niyo mpamvu Pazo afunze? Inde? Niyo mpamvu Pazo nyine afunze. Pazo se si we wayishyize ku gasozi? Niyo mpamvu bafunzwe na ba Jihadi ngira ngo. Umva, umukobwa yariye agapipi ka Yampano tureba, bakora igitanda cyarashakuje, akavidewo urakabona nawe. Urumva abandi ni abapasiterine b'abagore bavugaga ngo nyine batereta umuhungu abarya amafaranga. Urumva ubu izindi ti ni izihe? Ese ubwo abantu mwakundaga Kezidora mwazagiye kumusura ko mwumva abayeho nabi, we mukamusigira udufaranga duke kwa Nyirangarama? Nta nubwo agaragara. Yabaye umukene. Nta nubwo azwi, ntabwo azwi muri Mageragere. Nta n'umuzi. Mare baranzi no mu mberabyombi baransezeye kuwa gatanu. Kongre, hari undi muntu ukubwiye ngo Linda nawe yakoze ubukwe, ngo umugabo we aramuririmbira tuburayo tumira nayo duciye. Ngo kuki mama Miki atatashye ubukwe? Umva iyindi ti uri kubona abantu biyanditseho ubucura bwa Kamanzi, sister wa Kamanzi. Nanjye ubu naribarutse, nagize famille TikTok. Nawe usigaye nabonye abantu bakwitira ngo Kimu, Kimu, Kimu. Ubu nanjye nabaye umusitari, ubu TikTok nabaye umusitari, Kongre. Rahira, ino barakuzi. Ino baranzi. Umva, dore aba ngaba bucura, ubu ngubu nanjye mfite abantu banyita mami. Ubu se izindi ti zari zishyushye ni izande we? Wabigenje Munyibutse. gute? Ubaha kuri gift? Oya, nabaye umusitari nubatse umunwa. Nako simbizi ubusitari namamayemo. Urabaza. Aha iyindi ti nayikubwiye, b'abapfubuzi bazamuraga bakigurisha b'abagabo barakennye sha, baranabuze, ntabwo tukibabona bari aba Gatete. Yo, ejo nzakorera live bagaruke. Ni ukurumva bari barakennye, n'abagore za purasitike bari barazibuze. Gusa ti izindi ti ni izihe zabaye za danger? Akiya Yampano nyine niyo yabaye danger. Ni ubwa mbere nari mbonye umuntu utamira agapipi, wallahi kongure wajyaga ubivuga nkagira ngo ni ukubeshya. Igitanda nyine ngewe cyaransakurije, nta bindi numvishe, ariko akavidewo urakabona, akavidewo urakabona. Jackie na sita arwaye nyine, Godfather ari kumbwira ngo ninjye wamuroze. Mube muretse Na kubara Jessica. inkuru, mbanze duhe welcome Congress. By the mukozi ubu nizo nkuru zigezweho. Sawa rero, muramuke, njye ndagiye. Uwo ninde? Uwo ninde koko? Ehe. Wabaye uretse kugenda koko ni None shashaka ibyo bintu bibwira Congress ko badahumeka. Bimeze bite? Iyo nkuru imeze ite ko ntari neza? Iyo nkuru babarira Congress nayo ibyo Congress buriya byonyine ari impamvu kubabaga. impamvu buriya njyewe Namujijishije natunga umukozi. Namubwiza Yampano, namubwiza abande ari abo bari kubabaga. Njyewe impamvu natunga Mubajye impamvu mujye njyewe mumbaza natunga n'abantu bari umukozi Mageragere nka ba ni uko umugabo Rukiya. wanjye yarongoye umukozi akanamubyaramo, niyo mpamvu njyewe Umugabo najya wawe? n'umwe umukozi. Dore comment ako mu comment, dore comment, dore comment. Mwese nibyo cyangwa ni amagambo y'aba bagore? Ntabwo ari amagambo chérie, buriya niyo mpamvu tudatunga umukozi. Yego ko mana. Ikindi nakubwira ko nu ikindi nakubwira ko nuko Yatenda umukozi. Hano turi Mageragere. kujurira. Mwavanye mu migani uko mwumva mu ntebe buroha. Umva rata, Shaka twebwe ngenze za muri Shakira rero, ukundeba aha ngende umukombanyo wa Shakira, mbona bihita nkaba n'umusobanuzi iyo avugiye mu migani. Iye. Ubu ngiye kubivuga mbyerura, babyita Kandi kwerura. Bazakuroga kandi. Njyewe Rabe. Sindyagagura bro. Thank Njye you, sindyagagura, Pedro. ndabaga, banyita Rabere umubazi ubaga nta kinya. Hari umuntu n'umwe ngendera mu rugo? Njyewe inkuru zabo ntabwo zinsanga aha. Nta n'umwe utahira no mu izuru, narababwiye ngo inkubisi y'amabyira. Turacyakomeza aha, ibyo byari bitewe, byari incamake z'amakuru. Umva rata, ngiye nkwihere story kongure, ndayibutse story. Haje story rero kongresi y'umukobwa bita Jessica, ngo yakundanaga n'umuhungu bita Stone. Stone aragenda aba Stone wasize bihari. Ahubwo Oya, uri Jessica kunca mu Data, ijambo wowe. Umugabo we Ayo afungiye makuru Mageragere. ntabwo Chérie, umugabo we witwa Siyera babanye muri Karabaye afungiye Mageragere buriya. Umva. Bamusura. Haje rero story ya Stone. Stone atuba Stone mu mutwe, Stone. Umva. Asize Stone. Stone baramuha Uziko nawe se. uba uhari, Stone yari kukugeraho. Ariko se mwaretse nkavuga incamake z'amakuru? Arabera asobanura. Ntabwo Ntarabagira nshaka ko mushyira muri bino bintu ataranahumeka. Ariko se waretse nkivugira amakuru? Asase Izi neza. ni ingingo. Kongresi, inkuru zaranze imihanda. Rata, reka nkubwire uwo Stone, rata, umva. Congress Stone. Jessica Karimu. Rata, kongresi, Stone Amakuru yabaye ari Stone mu imihanda matwi avuga yuko umugabo y'Abanyarwanda. we yateye inda umukozi, urumva? Uwo mukozi, ayo makuru tuyakura ku mumotari wari inshuti na Jessica Karimu witwa Fofo. Ayo. Mbona bihita. Oh my gosh, oh my God. Rata, Ah, kongresi, izo nkuru ndacyakomeza. urumva ziryoshye kuruta izo za Stone. Waretse ngakomeza? Oya, umva rata. Should I Kongresi, continue? haje umukobwa bita Jessica Dansa, haza n'umuhungu Oya. bita Nuza, yitwa Iza Jessica yitwa nde? muzireke. Yitwaga Ndacyakomeza. Stone. Kongure. Hanyuma, Stone andi atubana makuru Stone mu ari matwi. Gatema, Data, ceceka. Stone aba Stone. Kongure, usiko nawe Stone yari kukugeraho. Stone ngo yari afite ngo ibintu birebire, rata Kongure. Kamuheti aheraho. Kongure, Stone yari afite ibintu birebire Noneho data birebire Kongure, nawe wumva ari kumukunda. Urumva, oya rabe. Ese Gate. Oya, ntabwo ari wowe uvuye hari ahantu, tubabarira, wishe ukundi muntu. Oya, ashaka kwiha. Kumushuka si ikigo kimwe bamwohereje. Umva rata Konguresi, urumva Stone yabaye Stone, urumva? Kongere, ndazikoherereza inbox. Abagore nk'aba iyo nkuru Kongure, ndabizi ko iyo nkuru wari buyivurugutemo, iyo nkuru wari buyivurugutemo. Umva, ntabwo ari kugucika. Kongure, hitamo story. Ese wahisemo? Waryamanye na Jessica. Oya, vuga ngo Sibyo. turashaka kumva umunyamakuru Raberi. Turashaka kumva Rabere. Aha, thank you. Ntabwo Stone Gatema. ushaka kumwumva. Iyo nkuru yivuge neza. Kongure, ntabwo Stone ushaka kumva. Ntabwo Gatema Ibitutu yatuma binini. nyivuga nitonze ikibazo. Uretse Kongure, uri ntabwo kunyicira ushaka ibintu. kumva umuhungu mu murwa wariye abagore nka batanu. Oya, kariya gahungu nta n'ikigenda. Kibando we. Stone afite ikibando. Ubwo wowe wareka ikibando, waba warahindutse, waba uvuye muri gereza warakunze abagore, niba udashaka Rata, kumva n'ibyo ngibyo Stone. birimo ibibando, ibyo ngibyo birimo ibibando. Yego rata. Birimo Rero ibibando hitamo bibiri. umubwire Stone, nkurangire na Stone. Uhitamo ko nguha ibibando bibiri cyangwa akaguha ikibando kimwe. Rata, kamubwire, hitamo Stone. Stone niwe ufite Rabere, reka ibipimo gusuzugura binini mu murwa Rabere, wa pe, Kigali, Rabere amusuzugura abagore kuko agomba. bamurwaniyeho. Urumva rero, reka nkubwire umuntu uri buhite ugukiza inuza uvanye muri gereza, ibintu birahita bishira. Rata Stone, Nawe izo Rata story. Stone yatuma bakuroga. Umva rata Stone, umva rata Kongure, uzi uwo Stone? Uwo Stone yari afite, urumva, yari afite nk'abagore nka batanu hano TikTok, bararwanye, baranahura mu kabari, baramukubita. Kubera iki? Noneho Yari afite ngo uruntu runini. Nk'aba bapfubuzi b'iwanjye bacukuraga. Ab'iwawe nta kintu bafite. Uwo Stone abagore batanu. Abapfubuzi b'iwanjye baracukuraga. Uwo Ako Stone gati, noneho abagore umva ko batanu bagushira no mu yabaririye mara. rimwe. Umva ko ngo uwo Stone ngagira no mu mara. Ibaze abagore nka batandatu baranahuye kuri kamera, baterekaho kamera, bajya kurwana, bapfa nde? Stone. Rata izo nkuru ari kukubwira urajya kuri YouTube hose wandikemo story na None se Jessica zirahita none se ziza. Ndizi ngewe ngiye Congress yahisemo kuguha. ko ashaka kumva, Congress yahisemo ko ashaka kumva ufite Urahitamo ikintu kumva kinini. ati Congress akunda abagabo chérie, ntabwo akunda abagabo batwaye ngo izo story muri kumuzanira. Si yahisemo None se izo ngewe story si waretse zirimo abagabo babiri wowe? Waretse Congress nkamubwira ko umugabo mu murwa uri gukorera None se abagabo babiri bose bariye umuntu umwe? Umva, Congress yakubwiye ko avanye umushyukwe kamwirangira aho ajya kuwukira. Umushyuhe. Urumva Stone yapfira. Arawufite. Ya, umva, ni Congress yahisemo inkuru yanjye raberi mutinge mubwire umuhungu ukize ibyo Noneho bigora. mwari unyumvire inkuru baguhaye gate ngo uvuge. Reka nyikubwire ngo Gashumba agira atya ajya kwa Bantari, tubona imiterere, arangije atubeshya ko phone yicuritse. Oya, uwo se Gashumba Congress aramukiza umushyukwe kamwibwirire stone. Umva rata. N'ibintu by'imishyukwe mu bana. Erega niba se Banze ko kakubwiye ko ari kundeka ngo we nivugire afite nyine. Kongure ese tuza wowe nawe tukurangire ugukorera mu mara neza. Mbwira. Kandi Natuje. God the way kare wakomeje guhakana ngo it is not you, none Umva, umva. nsanze ari Nkubwire wowe. rata, Congress uwo stone we abagore ngo baramutunga, we biba bisaba ngo umugurire ipantaro n'urukweto ubundi akubyoroge kwaje, urabyumva? Ariko nyine akunda utugore tw'amafuti twakubise Hoya nawe Ariko pfa kuba Linda, ufite nutinda ku isi amafaranga nawe uzaroga. urakira. Kongure pfa kuba nawe ufite amafaranga uzayamuha nawe urakira. Atera ishaba se? Ate Wapi. Umva. Amaranga abantu nyine ibyo bintu. Ye ntabwo Ngazi ngafite ngururu. Mara umushyuhe. Ngafite uru. Urumva atari njye wagusigariyeho, urumva nakubwiye ikintu cyiza. None se Stone mwamundangiye akaza kuri live iwanjye agasoroma abagore? Stone tumenye Congress, ariko kubera ko umukobwa agezeho, urumva rata Kongure, umukobwa agezeho, urumva abakobwa bose baramugira, ariko wowe ndabizi uri isasu ntawe uzakumenyera kubera ko Stone abagore bose yarabavuye. Rero buri mugore wese aba ashaka kumugumana, yeee, buri mugore wese aba ashaka kumugumana. Yego ko mana. Ubwo rero nawe nakujyaho bakabimenya Yewe bazagutera. Rega ntabwo njya nkoresha abapfubuzi chérie. Ntabwo Stone ari umupfubuzi, ntabwo wayidekare nk'umupfubuzi. Baramukunda, afite igikundiro. Baramukunda. Afite igikundiro n'ukuntu abonye ari agafitipe ka fake. Naka yewe ngo Ko kariya mubona ngo kakwinjiramo ngo kariya ngo gafite ibanga. Irihe banga se sha? Ariko nawe ukunda Umva. ukunda. Ngo kakwinjiramo neza ngo uvayo wasaze. Ninde wakuburotse Ntabwo se? yari aka fake. Shagati. Izindi ti Kenesi, izindi ti rata zabaye ngo izindi ti Kenesi yaravuze Kenisi ngo yaravuze ngo abahosta bose ni abahosta bose indaya. ni indaya. Kenisi si ubwo nawe yavuga indaya koko kandi ariyo ari iya mbere? Kenesi. Ndagowe, ndamanutse kambe myutinze. Kenisi ninde? Mwizi indaya itanamuzi. Kenisi se wa wundi ufite TV One? Yeee, yaravuze ngo abahosta bose sha ngo ni indaya. None se hari ubimurusha? None se ko mutabwiye musaza wanjye nge Gasuku ngaze kunsura? Ariko ko utanatubwiye abantu bagusuye. Nta n'umwe. Ngo iki? Nta n'umwe. Habe n'uyu n'umwe? Nta n'umwe pe. Na Natasha ntabwo yaje? Natasha ntabwo yaje, ariko ntabwo yabimenye. Yego. Ngo bababwiraga ngo mfungiye ngo mu Ruhengeri, ngo za Gisenyi nyine, nta muntu wagaragazaga gereza mfungiyemo. Ariko famille yawe yo yaragusuye? Thank you. Famille yawe yaragusuye? Aga wa Miki mu kwa kabiri azajya kuba Norvège, ngo yateye inda y'impanga da. Ariko ibyo byari ni ukubeshya. Oya, famille yanjye yaransuye, nta kibazo, naje tukangerayo ku gihe, ariko nta muntu hano TikTok wansuye. Nyine bakaduhera hwisa. Umva nkubwire izindi ti rero, izindi ti si ubwo zaranze warajya mu mezi 3. Ese waretse nkitangira ati wowe uri kwibuka ati kuko ngiye gutangira. Ese ko ngo radiyo ti ya Rabel ushaka kuyumva? Yego, ngo ingarakagwa muri wese yuzuye amabyi. Reka ni umuvandimwe wawe wimwifuriza ibyo. Reka inkubisi y'amabyi irayitarukiriza abamwambaye abana be 3. Umva nakujijishije ariko nawe wanze kujijika. Nakubwiye izahehe izahehe nawe wanze ku. Jihadi se ameze ati Jihadi ntabwo ameze neza mu mbera byombi. Fata ku mavuta bagerageje kugira ngo amucamutse ariko ntabwo biraza neza. Urabeshya ko ngo Cyangwa sha kwaje kwapura. Yaragusuraga mukanasenga. Uriya se ko duturanye ntabwo ari uwa TikTok uriya. Shakira na Intsinzi ntibashwanye, vana ubwo buraya aho ngaho wangegera we bashwana bafite. Pasiteri Diane ntabwo ari umuntu wo kuri TikTok, ni umuvandimwe wanjye uriya. Simwambaje se ngo famille yaransuraga? Umuvandimwe wanjye. Ugira usanga bakuguriye inzu wabyiyakiyemo ute? Nyine niyo mpamvu ndi kuvanga inkubisi y'amabyi irayitarukiriza. Ese we buriya Jihadi kunanirwa guca mu kaburiya si kwaje kwapura? Hoya hariya nyine iyo uri umutinganyi barakukubita ugapfa nyine, urumva biba ari ikibazo kuhaba. Ese ubwo urumva yarahise yerekana ubwo butinganyi? Kandi bigaragara. Uri umusitari bizwi ntabwo ubaho neza, bisaba kugira ngo mpaka ugaragaze upuruvinge ko ibyo bintu utabikora, mpaka mbese sosiyete yose ibone ko ibyo bintu utawikora. Urumva rero ntabwo ubaho neza. Ndabeshya? Ubwo se uriya bamutinyuka yaba ashishimura? Yabashishimura. Uba ugifite imbaraga. Hariya hakora imbaraga z'amafaranga. Yesu we mundorere ibintu. Nuko nyine tizagenze. Ariko umva Motion. Ese tubwire ku mugani. Motion aba muri high risk. Ba Kazungu bajya baza mu mbera byombi rimwe na rimwe, ba Kazungu namajeya we. Kazungu we, Kazungu wishe abantu. Biba bimeze gute? High risk nyine ni ahantu bagufungira uri wenyine. Uba uri wenyine nta muntu murarana. Nagiye namubonye, umuntu nabonye mu mbera byombi ni Nuza, ni Kazungu na Cyuma bonyine. Nibo nabonye. Cyuma nawe nzi. Cyuma nawe nzi. Burya Cyuma si umwe wahoze ari umuyutubara? Sinzi aho ya ni umunyapolitike. Ese rata ngo ngese imfungwa zirarwana nkuko tubibona muri filimi bakanyuzurana. Yo wibeshye ukarwana bagushyira muri kasho. Ariko ntawazanga guhohotere nyine. Nta muntu uhohotera undi, nta nubwo bakurya urwara. Kubera ko hari ibintu Motion aba wenyine naho ngaho iyo mwagiye Mageragere ntabwo bacyogosha umusatsi, murabizi? Ntabwo bacyogosha. Ntabwo bacyogosha umusatsi. Ugumana umusatsi. Baba basa neza. Umuntu utaba yogoshe, umuntu utayogosha umusatsi aba yakoraga ibifuti nyine bakakogosha, nicyo gihano baguha cyo kwiyogoshesha. Kongoresi wa nyawe. Waranakujije. Kandi wari ufite mukeya. Ntabwo bacyogosha igipara. None se usuka haba hariyo abantu basuka? Haba abantu basuka n'imbere no hanze, haba nyine akenshi n'abantu bajya kwiga ibintu byo gusuka muri TVET. None se umuntu bita Toxic we wabonye bimeze bite? Nagatwika nyine araho tu. Mujye mumuha akajeto. Pazo ameze ate? Pazo ari aho, ariko ntabwo ameze neza. Ameze Ubona ariko Jihad se ubundi hari uburi aho, hari uburiya bameze neza. Naramubwiye turi mu mberabyombi nyine, twarahengamanye, ndamubwira ngo ngiye gutaha, mbona ntabwo abyitayeho, kandi yahitaga agomba kunyandikira indege, akambwira amazina ya nyayo. Nk'ubu ngubu nkaba ngeze aha ngaha nkayatanga. Karasira ameze ate? Karasira nawe aba muri high risk, ntabwo namubonye. Karasira se we ninde? Babaza abantu Karasira benshi. Aimable Karasira aba muri high risk. Karasira ni umwe, ni wa wundi wakoraga muri wari umwarimu muri kaminuza. Nawe. Ariko muri high risk baba babana, abo muri high risk baba bahuriramo bakabana. Barabana, ariko mu bagabo high risk ziratandukanye. Nka Motion aba muri high risk atabana n'abandi. Karasira na Kazungu na Cyuma baba inyuma ya Nyampinga, mu bagore, ahantu bita muri Nyampinga twari duturanye. Niyo bari kuvuga, bari no kuganira cyangwa bari gukora siporo, twabumvaga. Babana ari batatu? We babamo ari benshi, hari n'abo uba utazi, biterwa, ubamenya bitewe n'uko ubazi. Ntabyo mbabwira, ibya Tina. Aba mu bantu basanzwe, nta kibazo. Jade aba mu bantu basanzwe, twajyaga duhura mu mberabyombi buri wa gatanu. Ngo mama Miki se wazaza ryari? Ariko uyu yuza. Mama Miki ntabwo ararangiza ibihano, nabirangiza azataha. Ariko mama Miki baramubeshyera, ntabwo azira jenoside. Azira iki? Ntabwo ari jenoside, ariko n'ubundi uko bavugaga ko atari jenoside rwose, uriya mubyeyi. Nose azira iki? Benshi. Kazungu wa wundi wishe abantu benshi niwe turi kuvuga, yaragororotse. Majyage ntabwo bakihita gereza, bahita igororero. Ariko we azagumeyo. Ubu Kazungu ntabwo abantu bamutinye. Bamutinya byahe ko abagore bahariya niyo baba barishe igihugu cyose, ko batakwanga kubera umushyukwe. Baramubona bakasama. Ah, ntabwo nakwasamira kiriya kigoryi cy'ikigome kirirwaga cyica abantu. Hariya rero urumva hariya, kubera ko buri wese aba yarazize ibyaha, ntabwo umunyabyaha atinya mugenzi we. Ko muba mubana se, uwishe umuntu muba mubana, muba muturanye. Ah, base habamo ababyemera ngo ngiye nishe umuntu? Iyo akaba yarishe umuntu, nk'akana twari duturanye kari karakuyemo umugabo akamara. Ye? Ndagowe. Kandi ari agakobwa, irido ari ibatandukanya, yarakuyemo umuntu amara akarereta. Ibaze mushwaniye muri gereza Ubwo yagukuramo uwo n'amata. mwana akabyemera. Ugerayo ukitonda, eh? Ngo ese habayo udukobwa twirya? Cyane. Hano kuri TikTok tugira abakobwa birya, uwitwa Jema arirya, urumva barahari birya, na hari ababirya. Barirya nyine, baranadefira, bakanabyina mu nzu mberabyombi, bakanamurika n'imideri. Ubu baba ari abasitari bamamaye mu kumurika imideri. Abadakora na kimwe nyine, twa dukobwa twimonga mu ngo. Uwitwa Jema uramuzi, utagira n'ikintu na kimwe, ariko akaba ari harayigize nyine nk'umuntu wigira iki, rumva nyine twa twiga nyine, urabyumva, akiga agahora nyine ku tu makeup, kiga ariko kate utakabona mu mideri. Abo b'imideri baba barasaze nka Kim, nkanjye, ariko nshaka nk'abameze nka Jemi barahaba. Iyi barahaba ingeri zose. None uwo wamara we ababyemera ko yakase umugabo wamara? Ahubwo mumbaze ngo Mageragere, iyo umuntu ashaka koga bigenda bite? Eh? Baza ngo iyo umuntu ashaka koga bigenda bite? Udafite umukozi ugutegera dushe ntabwo wazoga ngo bikunde. Ubu wowe wari mabuja. Ubwo si uwo Njye mukozi wabona umwanya wo kujya koga? Eh? Uwo mukozi we abona umwanya wo kujya koga? Abafite ahubwo nk'abamabuja nk'icumi yoza, babita ku koza, ku Kuko agutegera douche akayoza. Urumva umuntu iyo avuyemo barayifata bakayoza douche neza n'isabune, bakayikuba ku bikuta ahantu hose no hasi hose, kugira ngo icyuya cy'umuntu cyangwa imyanda ye itaza kugutarukira. None se iyo ugiye mu kibada baguha pad? Batanga pad ku bantu bose n'amasabune. Buri ryari? By'ubuntu, buri kwezi. Gusa ujya Mama ntuzi. Hoya, nta nubwo Umva wayanga. gate muri comment ngo mbese baba diaspora bagonze ngo yarababonye. Aba diaspora bagenze gute? Bagonze. Diaspora wagonze Bagonganye. mugenzi we agapfa. Abagore baracyoherereza abagabo amakariso adafuze, nawe urabizi, bakayapfunyika mu ndege, ubundi ukamuha. Yewe, ninjye wahembaga amafaranga menshi Mageragere, nahembaga 10,000, ubundi abahemba bahemba 3. Nanjye Ariko ubwo nawe mpemba rero bagukorera dore ibintu naguhaye byose. ti. Bankoraga ibintu byose, njyewe urumva. Harubajije. Kujya kugufurira. Harubajije ngo ubwo nka Gatima bazamushyira he? Abanagufurira, agukorera ibintu byose. Harubajije ngo ubu nka Gatema bazamushyira hehe? Ugiye he? Mageragere se? Mageragere bagushyira ahantu bitewe n'uko bakubona mu kibati nyine, urigaragaza. Ngo abagore bohereza amakariso abagabo nabo bakabaha amakariso. Iyi bakayarongora. Ah, abarimo umupurize akazaye kugarurira se. Ngo Congress ngo urimo kubeshya, ndi kubeshya ikizi ko nta na kimwe? Umugabo iyo ashoje gukora gahunda mu ikariso arayigutirurira. We arakomeza akayirongora mpaka. None ntabwo watanga iya mugenzi wawe ntutange iyawe. Ubwo se umugenzi wagira umwanda kandi wowe wenda utagira umwanda? Iyo ayitanze. Ubwo bahemba isukari, ntabwo bagihemba isukari, bahemba 3. Iyo umuntu ajya mu gikoni cyaho ni 5. None umugabo amuha iki iyo yamuhaye ikariso ye? Umugabo we amuha iki? Amuha indege, akamwandikira amagambo meza mu ndege nyine, umugore akishima. Ahe, ibyo gusa. Nzi ngo ahita amuha isukari. Nta na 2 cyangwa Indege isukari. Y'ikarito ngo irahenda we. Barya iki? Barya ibigori. Barya impungure. N'igikoma. Ariko iyo ufite jeto, ufite amafaranga, ubaho neza.